Nshuku nshuku, oya, nzaza nkurebe. Impamo sha, cyiza we, cyiza cyane sha, kereka uwakunyegeza nkajya mpora ndakwirebera. Uriya mwana uburoko aburiyeho. Hasi hazemo igihe pe. None se ubwo iwabo baracyategereje ko azaza uwo nguwo? Nanjye sinzi, nawe tuba tuvuga gutya iyo yaba yaraje. Eli, komera komera. Yego yego. Amakuru yawe se? Amakuru ni meza. Sawa we. Wicare hano se. Nawe hari umuntu ugereje ugiye kuza kundeba. Kubera ko ejo bundi nimugoroba sinakubona neza. Warahindutse. Hindutse gute se? Ubu urakeye. Oya, nta birenze. Urakeye pe. Ese amakuru ya Gakuru? Igakuru n'ubwo waracyafunze ntaravamo. Komanda na n'ubu aracyafunze. Gakuru ntaravamo, nawe sinzi amakuru ye, nawe azamurekura. Uriya mwana uburoko aburiyeho. Hasi mazemo igihe pe. None se ubwo iwabo baracyategereje ko azaza uwo ngubwo? Nanjye sinzi, nawe tuba tuvuga gutya ngo yaba yaraje, ariko twarumiwe. Naho ubundi nawe no kujya ukanshakira akazi, wenda ubona mu mujyi hameze neza. Kigali se cyokora niba ufite gahunda umbwire mwohereze aho nakoraga. Baraye bahemba ruzungu. Oya, bya ruzungu byo ntabwo amenya neza. Hey, narikurikiza koko. Hey. Aya mba nagiye kuzerera ku isambu. Hey. Ariko kankubwire maso ginya. Ore maso ginyana koko. Oh. Sesha mu rugo ni? Eh, mukaje vuba. Uzi ko mpagiraga isambu. Eh. Ubwo wowe uba hehe? Eh, ku kazu k'amazi ndahareba. Ndumva nanakwikumburiye. Ubwo nyine ninza ku isambu nzahanyura nkurebe. Oya. Agatoki se kabura. Oh. Kandi kwibuka ukuntu wari umeze bitama mana yanje, oh. Ampunchumpunchu. Oya, nzaza nkurebe. Impamo. Sha, cyiza we, cyiza cyane sha, kereka uwakunyegeza nkajya mpora ndakwirebera. Neza, mbega akenshi nyine umuntu uri mu cyaro aba azi ko nyine atazagenda akajya i Kigali, ubuzima bwe bukaba bwiza. Ese n'ubu ukorera umukire ni gute ubuzima butagenda neza? Buriya rero utarakora umukire ngo amwambure nk'amezi nk'atandatu. Mwese no kwambura bizamo. Wenda ntabwo ari bose, ariko ushobora gukora umukire ukwambura nk'amezi nk'atandatu, ubuzima bwe bukaba bugiye mu mpanga. Niba ari ibyo ngibyo nzigumira ngaho mu cyaro, njye ntabwo naguma muri Oya, so kugenda ugakorera ubuntu bwo umukire akakwatsa. Oya, si umuteye ubwoba nyine, ntabwo ari bose, ariko nta kibazo. Akubeshya, umukire ntabwo yakwatsa. Gusa nyine abantu b'i Kigali hari igihe bafite n'ifiyeri. Ari ibyo ngibyo nakwigumira n'aha ngaha pe. Ariko inanga bameze neza, bamwe kurya ibishyimbo, ibigori n'ibindi, ntabwo Byahehe. Nanjye igihe hano hirya imbere. Ubwo nyine baragiye mu hari igihe nyine nzasura nyine tukaganira. Uturize n'umukecuru kandi. Na wundi ni ukugira ukanshakirayo. Oya, ntacyo, tuzabireba. Yego. Oya, ntaho nsetsa. Sawa rero, ubwo ndaza kubigira vuba, ahubwo ubwo ejo se sinzahacara? Oya, ubwo ejo nzahaza. Sawa. Ngaho bikore vuba sha, ujye ubyibuhe sha, dore ko n'ubundi uri icyana cyiza. Sawa. Nzongera ngo telefone. Ariko iki ni icyana. Koko ari roza nawe ngo iki sye uzishyetse hariya sha, mbonye ibyiza nshasha. Gusa ibi bitoki byo ko basigaye babyibara. Oroshye. Kanizamukire nijye ruguru iriya. Wera, amakuru? Ni meza. Meze neza. Yego, meze neza. Aha naheze? Aha no kuri botike njya gushaka utwo gusamura. Ko ndabona umeze neza. Meze neza, nta kibazo. Ariko we, Karame. ko nakwikundiye, urumva nakwikundiye, ndumva twakubera inshuti. Oya. Njyewe ntabwo twaba inshuti, igihe narafashwe. Warafashwe? Ese wafashwe ku buryo nanjye ntagira uruhare nshyiramo? Wapi. Reka reka pe. Aha, ubwo mbivuze ngo kareke ntabwo byakunda? Ntabwo byakunda. Batebyina hano. Arumva se haru no. Ese burya wandikaga? Ibizami z'iyi minsi aho hanyuma. Ngo rero mubwire icyo mpamagariye. Wenda agiye ngeze mu rugo. Oya, ahubwo se kuko narenze ngame ku mayinite yivuganire n'umuntu ari hehe? Uvugira amayinite. Ubwo ntabwo byakunda? Ntabwo byakunda. Ariko wemera kwikundiye nyine, ni kenshi nyine tuba dushaka ibisubizo nyine bitandukanye n'ibyo twe dushaka nyine kugira ngo bigende nk'uko twabifuzaga, ariko ntibikunde. Ariko nubwo nta kibazo. Nta kibazo, ikomereze. Ariko nyine uzagenda unabitekerezaho, ibyo nta kintu byabitwara. Ikomereze, genda. Ariko se? Hambere umukobwa ara muri uko gusaba urukundo ngo reka reka, ngo bikiri iki, ngo yarafashwe, yarafashwe. Ubundi se burazwi, ubundi burasa azi azajya abona umuntu ukabagara yose atazi izarwa n'izera. Ariko se Karori, Kirigiri, none hajeho n'uwa gatatu. Iyo yaraye ayaguze nimugoroba mwirebera njyewe Ariko urabeshya. Yego. Ayabonye. Twagura amayinite akamarana umunsi amayinite muri telefoni ye, ntaname ngo nampamagare. Aha, ahubwo se ubwo aho yagiye ntaravayo kubera ngo nyihere nivuganire n'abandi bantu nashakaga? Ntabwo yiyazi, sinzi niyo yagiye. Ntagenda ubikurikirane, nanjye gahunda zo mu rugo ndasigara nzireba, ariko ubwo Buramutiraje. Eee.